Tariki ya kane Gicurasi nibwo Leta y'u Rwanda yafashe ingamba zo koroshya imwe mu byari byarafunzwe mu gihe gisaga ukwezi mu rwego rwo kwirinda no guhangana n'icyorezo cya COVID-19 cyugarije isi. Byinshi byari byarahagaze byarafunguye byemererwa gukora, ariko imwe mu ngamba nshyashya zafashwe nuko bitarenze saa mbiri za nimugoroba abantu bose bagomba kuba bageze mu ngo zabo nta n'umwe ukiri mu muhanda. Bamwe mu baturage bakorera mu mujyi wa Kigali bavuga ko isaha ya saa mbiri igoranye cyane, kuko akenshi usanga mu masaha y'umugoroba aribwo bafite abakiriya cyane kurusha andi masaha yose. Ikindi kibazo gikomeye akaba ari icyo kubona imodoka batega bataha, kuko mu masaha ya nimugoroba usanga imirongo ari miremire bishobora gutuma batinda bitewe n'igihe baviriye ku kazi. Sambiri za nimugoroba ni vuba kubera ko hari n'igihe zigera abantu bakiri ku murongo biragoranye. Zirahari kugenda wisobanura, rimwe na rimwe batumva bumva kubeshya kuko ntacyagaragaza kutabeshya. Hari uba ufite akazi katatuma bafite ikarita yikorera, ibyo rero nta kimenyetso cyabigaragaza ko yikorera. Kuko ndi kubona saa mbiri amahano dukora wenda n'urugero niba dukora hane ubwo cyangwa se nka Kicukiro ugasanga umuntu kubona imodoka ni ikibazo, naho ayiboneye akayibona amasaha n'ubundi bwije ugasanga birangiye n'ubundi ariwe taye n'amaguru yatana amaguru nabwo kugera mu rugo akaba ariwe tukagera atinze ugasanga nyine birabangamye. Saa mbiri ni hafi cyane, nk'urugero nkanjye ndi umucuruzi ncuruza imyenda, hari igihe nk'abakiriya twababonaga nimugoroba mu masaa moya, saa moya n'igice, ugasanga rero imodoka ziraje zitangiye kuvuga ngo nituve mu nzira, ugasanga utashye nta n'umukiriya n'umwe ubonye. Ugasanga rero ni ikibazo, imodoka nazo aba ari ikibazo, tujya ku murongo tugasanga imodoka ziruzuye. Mbere bajyaga borohereza nk'abantu batwite bakabashyira imbere, ariko ubu ngubu ntibikibaho. Biba ngombwa yuko nyine twese tujya ku murongo nk'abandi, ugasanga utashye nk'amaguru ukaba wajya no mu rugo kubera umuntu yari amaze iminsi atagenda, ugasanga ntabwo umerewe neza mu mubiri. Aba baturage basaba bakoresha ko bakagiye barekura abakozi kare bakabasha gutaha mbere y'uko amasaha bafata kugira ngo babashe kugera mu rugo nta kibazo bagiranye n'inzego z'umutekano, ndetse bakongera bagasaba Leta yuko yakongereyeho igihe cyo gutaha nibura ikongeraho nk'isaha imwe ku buryo biba saa tatu z'umugoroba. Icyo tubasaba ni uko bakubahiriza amategeko Leta iba yarashyizeho kugira ngo tubashe kuba twakwirinda coronavirus, bajye bemerera abakozi nabo batahe hakiri kare kuko ntabwo wakora udafite ubuzima. Icyo twifuzaho ni uko bakurikiza amategeko Leta cyangwa se polisi yageneye kugira ngo nyine iyi gahunda yacu yo kwirinda coronavirus ibashe kugenda neza. Abakoresha nk'abo nibo basabwa kurekura abo bakoresha hakiri kare, kuko nibo babateza ingorane bikurikirana inyungu zabo bwite ngo birengagize iz'undi wabakoreye nawe, kandi ngo birengagize n'amategeko y'igihugu uko ateye. Twifuza ko bakongeraho nk'isaha imwe byibuze, kuko isaha imwe abantu bose bageze mu rugo. Njye ndumva kuri njye bashaka ukuntu bakongera amasaha nibura bakajya nka saa tatu. Si muri iyi minsi gusa ibibazo by'imodoka bigaragara bitewe n'uko abantu bagendaga mu modoka bagabanutse, kuko n'ubusanzwe n'igihe imodoka zitwara abantu bicaye mu myanya yose nabwo iki kibazo gikunda kugaragara cyane cyane mu masaha ya mu gitondo abantu bajya mu kazi na nimugoroba bataha. Jean-François Regis Ndayisenga, BTN i Kigali. Bamwe mu bacuruzi bo mu dusantere dutandukanye two mu kagari ka Sibagire mu murenge wa Kigabiro mu karere ka Rwamagana baravuga ko babangamiwe n'amafaranga 2000 bavuga ko bacibwa n'ubuyobozi bw'akagari ka Sibagire ngo bakayabaka ku ngufu bababwira ko ari ayo kwishyura irondo, mu gihe ngo bari bamenyereye kwishyura amafaranga 1000 bakanongera bavuga ko ngo iyo utayatanze baza bakagukingira ibintu bafata nk'akarengane. Sosiyali aza avuga yuko nyine tugomba gutanga 2000 bidutunguye twebwe kubera ukuntu byari bimeze nyine n'ukuntu biba bimeze baza bagira hirya no hino nyine tubona ukuntu bimeze turavuga ati wenda byaba ari ukubera abantu abaturage bari ba wenda babafungiwe nta kintu bo bakora none twebwe turabyemera, ariko aho bamaze wenda kuvuga bamaze kubyoroshya batubwira yuko tugomba kuzajya ducuruza wenda tukageza nka saa moya n'abantu bose bagiye babyoroshya ubundi nanone barongera baragaruka, ariko biratubangamiye barongera bavuga ngo tugomba kongera gutanga 2000 kandi muri iki gihe nyine urabona birakaze nta nubwo twanayabona. Ejo bundi mu kwa gatatu nibwo baje batubwira yuko ari 2000, nabwo kuza kubitubwira baje babitwishyuza babitwara ntago hageze hacaho umwanya uvuga ngo kubwo ikibazo gihari tuzajya twishyura yenda amafaranga 2000. Nta nama bigeze bakoresha afere sosiyali w'akagari yaraje nyine aratubwira ngo tugomba gutanga 2000, njyewe rwose yasanze nta nayo mfite
ndamwinginga aravuga ari nayo mfite igihumbi nkayo sanswe nanga arambira ngo nagashobora kuyemera ngo ubwo ni bibiri nyine ahita agenda nimugoroba ngi aza kugaruka nyine ndayamuhereza na nama bigeze badukoresha pe ni ibintu byabaye bitunguranye tubabaza n'impamvu bayongereye baratubwira ngo nukubera yuko ngo nyine ngo abatungo ngo abaturage ngo batajya kuyaka abaturage ngo badakora ngo nitwebwe tugomba kuyatanga kandi natwe rwose na mikorere burya dukora kubera yuko abaturage baba bafite amafaranga wirirwa hano no kugira ngo ubone na bibiri ni ikibazo ariko baraza baravuga ngo tugomba kuyatanga ikindi kibazo ubwo twatanze nkanye nayatanze ku itariki 18 ku itariki 5 baragaruka batubwira ko tugomba gutanga ndi urumva nakwezi kurimo n'ukuri twebwe turumva batubangamiye pe ntago twakishimiye kuko bakidutuyeho kandi biba ngombwa ko bayatwishyuza ku ngufu ngo niwanga baragukingira ngo rero warayatangaga kugira ngo batanagukingira iyo baje cy'abacuruzi bifuza bagusubiza muri aya magambo twajya tuyatanga bagumyaho kiragihumbi nk'uko twagomba twagitangaga ubundi bikaba aribwo tuguma kunguma kugitanga ikivuza cyacu nuko twagomba gutanga igihumbi twagomba tware dusanzwe dutanga niba habonetse yindi mpamvu yatuma hayo bayongera tukifuza yuko bo batakifuza ku mishahara yabigumaho niba haravutse ikibazo cyuko abaturage aribo batangaga amafaranga bose ntaboneke nabo yindi mishahara bayigabanye bakatukayishyura arashoboka cyane ko natwe bakira nta nabo tuba tubona niba bongereye amafaranga y'irondo nibura nk'umuyobozi w'akagari nacemo atubwire n'impamvu yongerewe ariko be kuza bashyiraho itegeko ngo mugomba kuyatanga tutazi n'uburyo bayaduciye icyifuzo dufite ni uko yenda bari kutugumishirizaho amafaranga twari tumenyereye kwishyura kuko ntabwo ari twe abacuruzi bo kuri uno muhanda ntabwo ari twebwe dukora twenyine hari n'abandi bakora bagafashije abantu gutanga amafaranga ntibayabaza abacuruzi bonyine tuvugana na mongoze gitifu w'akagari ka Sibagiri yavuze ko nta mafaranga 2000 baciye aba bacuruzi barabeshya rwose oya ntabwo byabayeho Umutoni Jean umuyobozi w'akarere ka Rwamagana wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage akaba n'umuyobozi w'akarere ka Rwamagana wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu w'umusigiri yavuze ko ibyaya amafaranga y'umutekano ngo ari ibintu abantu bumvikanaho gusa ngo basanze batarabyumvikanye babikurikirana ngo ntabwo namenye ko batabyumvikanye nakurikirana nkabaza uko batabyumvikanye byanze bikunze amafaranga y'umutekano y'irondo nk'uko n'ibintu abantu bicara bakumvikana n'igiciro cyabo kereshe by'abaturage muri rusange bifatwa n'abayobozi n'umutewe n'abaminteko biramutse musanze batarumvikanye mwabikoraho iki babumvikanye usibye kuba abacuruzi bavuga ko babangamiye no kuba baratungujwe amafaranga 2000 bamwe muri bo bagaragaza ko ari n'amafaranga bacibwa bitwaje COVID-19 ngo bakayabaca mu buryo bw'akarengane nyamara ngo bakarenga bakayandika kuri gitansi y'irondo ngo kubera ko bababuze uko bayita bagasaba ko barenganurwa Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Rwamagana.